Hello guys, mumeze mte guys, mumeze neza nize kumeze bya. Nanje burari nakomeze neza. Eh, so rero sinzi ukuntu ngize agatekerezo. Narindya ngira agatekerezo ndavuga ariko Sheri nyine yagiye hanze. Umugabo wanjye yagiye hanze gatoya, sinzi utuntu agiye kuzana. Ndavuga ariko reka ngira agatekerezo ndavuga reka nambare neza mere neza mubwire ko ngiye guhura n'abashuti banjye. Noneho ndebe arabifata gute ndikugira vuba kuko namwandikiye kuri WhatsApp ndamubaza sugeze ko namunaga yatinze mu gato ugeze kugira ngo mbone igihe mutakiriraho video kugira ngo naza kuza asange nyine nimeze neza numva ko aza kumbwira kandi utegereze gato ambwire ko ari kuzamuka kuri escalier noneho tugire gute tumubaze ya telefone byo ntaga yabyitaho kubera ko arabizi ko mpora nyishyize hano mba ndi ku ma TikTok he yose tugategereze gatoya twumve ko a few moments later salamu alaikum salam hey ko mbona uri kwitunganya se umeze neza ugiye kujya ngiye guhura n'abashuti twahanye gahunda Yo muri nosa dufite groupe nyine twanye gahunda tuvuga ko tugiye guhura kandi nibagiye kukubwira nimugoroba kanya ngiye handitse kutari wabimbwiye nyine nibagiye baranyibukije ndavuga ati ngiye kugenda kandi ntabwo ngiye abashuti banjye kuri groupe kandi ni umuntu nuri se uko usanzwe ubizi usanzwe ujya ahantu nyine utabimbwiye Ese bibi nyine kubizi ko nsanzwe nkubwira buri gihe uyu munsi ntabwo sinkubwiye se ubu ubu sinkubwiye akaka None se iyi niyo cyangwa niyo surprise ya Saint Valentin Maria none ngo kabzara. Neza je ni bintu none se ugiye kujya ahantu nabizi. Kandi ubimenye na subusima nagiye udahari. Nategereje kuza namaze kwitunganya mbanana nagiye. Ndose cyo wambarizaga kuri telefone mugezo ye. Eh nyine kujya ngo banguke ngenderaga batanze. Ntago bishoboka ntaho ki. Bebe uyu munsi ni wofu yanjye. Na uri wofu byame no se niba uri wofu yawe uri wofu yawe ujya ahantu utavuze Nase navuze kandi mbikubwiye Sha mandi zari za prank komeza TikTok yawe sha komeza TikTok ya Prank ze prank ngamari myenda Ngamari myenda Okay Abashuti nyine bahamagare Bagusangi hano mbanze Banzanye hano zino dukorera ikirori twagikoreye ku mazi kuri matra niho tugiye Kandura hazi niba ushaka wumva utabyizeye upanga urugendo rw'ibirometero 60 na araza kunura sije kugiye kuzajya imbuza kugenda ubu noneho nta hantu uzajya nsokera uva uyu munsi nyine yego niwe ofu yacu ariko na gahunda nimwe tuziranye iyo yari ihari gahunda twari tuziranye iyo niyo kuba turi hano nyine noneho niba wumva utabyizeye tugende tujyane ambara tujyane ushaka ko ngenda ubu ngubu abandi bana se wameshe imyenda wateye amapasi ibintu ibyo ni mugoroba se sindararayo ntabwo byumvikana kandi ntabwo naho uri bujye naho ndi bujye ntabwo sheri ko ngenda njya nkubuza kujya aha yego wenda abagore muri sitade usaga aho cyari ko ndakagusabye kandi nawe urabizi ko nta ari kibusuzi ko ngiye niba hari ahantu ushaka kujya tugomba kubimenya mbere h'umunsi umwe niba utahara hambwiye kuva ejo ubu ngubu ntaho uri bujye mbese shereka mbabase ubu ntabwo mbikubwiye se njyewe ndakunyiyenzaho ya nose dusanzwe uri kubimbwira ni mu nijoro ntabwo usanzwe ubintunguza gutya ntaza kubigutunguza kuko kubwira nijoro n'uyu munsi ikintu gihindukaho ni igice byose si uko uba ubumenye Abashuti banjye ni abakobwa fata akanya kisanzwe witere makeup numara kwitera makeup wumva ushatse uranaseka ubikureho wongere ubibonye oya sheri ntabwo wabwira ntabwo wabinkora uranaseka oya ntabwo wabinkora azi ko useka mu bibabaje ntabwo wabinkora sheri birababaje maze bikamubaza si njya ngenda mpora mu kazi uranamaze iminsi ndi no mu kazi kenshi cyane ubu nibwo nari mbonye sohoke kandi wowe ushaka kuryama ni ko wabyiso rero ngiyewe uyu munsi nta mwanya wo gusohoka hari n'uwo kwinjira gusa kuko ni off the day ugomba kuryama ukaruhuka ugakora amazi neza ni iki gitumye umbuza kuko ntari mbizi none se ndababwira gutya
ibaze umuntu nkanjye bageye ko hari gahunda itunguranye mbabeshye ibintu byo kujya ahantu mutavuze ni ibintu bizana amakimbirane bizana ibibazo ibyiza rero mbere yo kujya ahantu bimenyesha uwo mubana si abagore gusa n'abagabo rega hari umugabo usaba kugenda ntumenye ngo yagiye he ntuzi ngo byagenze bite wanabariza he wowe ukajya ubona atahagaruka which is ntabwo ari byiza ibyiza mwembi aba ari umugore wagomba kumenya ahantu wagiye si ngombwa yendaga gusaba uruhushya ariko amenya ahantu wagiye niba ari umugore ugomba gusaba uruhushya
bakaruguha mbere yigi ibintu byo gutunguza umuntu nagaba ari sawa kabone yaba ari nk'ibyanya by'akanyu mu rushya ugasanga dirakaje urugo rwaye ibibazo naha ibibazo bihe ariko akwimye uruhushya utabimuteguje ukuri amakosa bara yawe rero agasomo kaba kanarimo harimo n'agasomo kuko ugomba gusaba uruhushya mbere yuko ahantu ugiye niba ugiye kujya ahantu menyesha mu bana yewe n'ababyeyi bawe reka hura niba ukina biwanyu menyesha ababyeyi bawe si na ngombwa ngo wenda ujye ushobora kuba ukuze sibyo ukaba uri mukuru ariko utasaba uruhushya ariko menyesha ku buryo se ugize igisi ikibazo wamenya ngo wari uri ariko ibibazo ugize ikibazo noneho batazi n'aho wagiye barangisha bahereye he ushobora kumubwira ati ngiye mu mujyi ahubwo ati nta kibazo natakubona aravuga ati umwana yari yambwiye ko yagiye mu mujyi si n'umugore buri muntu wese ku bwego mu rwego rwo kugira ngo bw'umutekano mu rwego rwo kugira ngo nyine n'abantu bawe mukominikane umenye bari hehe bagiye he wababaza gute biba ari byiza cyane ako kantu niba ugira n'akageso ko kugenda utavuze uzakihana ujye ugenda uvuze niba ugiye ahantu niba udafite wenda n'umuntu niba utana usanzwe uvuga ubyitoze kugira ngo biba byiza guys biba byiza iki ni bajya kwambwira ngo ukore subscribe like and share kandi ndabashimira mwese abantu mwakoze subscribe ndabakunda cyane namwe niba munkunda love you so much mwiyiteho ariko ibintu byo gutestinga uyu mugabo ndabona bitazashoboka ntabwo bizashoboka see you guys love you